Murakaza neza rero kuri YouTube channel ya Nyaro Official, gukomeza mu ngwanyu Iradukunda Jiva. Uyu munsi rero ngiye kuza ku ngingo ivuga uti: murabizi ko Patino ni umufana wa Polisi ukomeye cyane, Gringo cyangwa se Kembo ni umufana w'iki wa Rayon Sport ukomeye cyane, Olomide ni umufana wa APR FC ukomeye cyane. Ni ibintu bizwi cyane ku bantu bakurikirana cyangwa se ku bantu bakurikirana TikTok, muri kugenda mubabona ko hano hari abantu bari kugenda bakompeta nyine. Uyu munsi rero ikibazo kiranga cyangwa se itopic tugiye kuganiraho, Nyagiso nawe yabajoyininzeho. Nyagiso mugiye kubona cyangwa mwe murabona agiye kwinjira kurinda, araza afatanye na Patino, araza afatanye na Kembo, cyangwa araza afatanye na Nuza na Olomide bafane APR. Ibi ngibi rero niyo topic tugiye kuganira. Gusa ndagira mbanze nshimire abantu bo ku rubuga rwa TikTok, abantu bo kuri TikTok bankurikira kuri TikTok, ndabashimira cyane, murankunda cyane kandi murankurikirana cyane. Ikindi kandi ndashimira n'abantu bo ku rubuga rwa YouTube, Facebook, imbuga zanjye zose nyine ndabashimira cyane, muri abakunzi banjye beza kandi ndabakunda cyane, mbivuze mbikuye ku mutima. Uyu munsi rero nifuje ko twaganira kuri Patino, Olomide, Kembo na Nyakiso, tukareba ukuntu bakurikirana kuri TikTok, tukareba n'ukuntu nyine bakunda amakipe yabo. Turere rero kuri Patino. Patino afite aba followers cyangwa se abamukurikirana barenga 100,000, ubwo ni 100,900, ni 190,500. Ni aba followers benshi cyane, akaba afite like 1,000,000, ni like nyinshi cyane. Kandi noneho ikindi, Patino waza ku ruhande rwa Polisi yigeze no guhabwa inuza umudari Polisi ejo bundi itsinda, nawe yahawe iki umudari. Dore ngiyo video. Ndibabwira ngo ngomba kucyegukana, ntabwo munyira mu gitondo kare cyane. Izi si ikipe, dore ikipe ni iyi, uretse ko hari n'ibindi biracyaza. Turakomeza rero dukomereze kuri Gringo cyangwa se Kembo, yitwa Gringo Kembo 123. Uyu Gringo Kembo rero afite followers 163,000 n'abandi 7,000. Ubwo urumva ko ari followers benshi cyane, akaba afite like 1,700,000. Ni like nyinshi man. Izi ni like nyinshi cyane, hafi 2 miliyoni. Uyu Kemba rero waza ku ruhande rwa Rayon Sport, ni we yifanira Rayon Sport, ibintu byose ni Rayon Sport. Ujya ubona ko bari guhangana cyane na Olomide ufana APR, nk'uko Rayon Sport n'ubundi byanya byo mu gihugu biri guhangana na APR, nabo niko baba bameze, batoturana, bavuga utugambo hafi no kurwana. Uyu ntabwo turi bumutindeho cyane rero, dukomeza no kuri Olomide. Olomide nawe afite abafollowers rero 71,600 n'6,000 nako. Bishatse kuvuga ko abafana ba APR namwe muri hasi mu mufollowing cyane, nimba mufite, nimba nyine abavugira ahantu hose, abari kubavugira, abwira Olomide ngo ceceka APR ntukayivuge, namwe mu mufollowing cyane. Bari kubwira Kemba, amubwira ati ceceka Rayon, ujye ujyana Rayon hirya. Gusa ba Rayon bo warabonye ko bamaze kumufollowing ari benshi cyane, n'aba APR rero mwigaragaza mufollowing uyu Kembo wanyu uyu Olomide wanyu. Olomide rero icyo namubabwiraho rero ni uko ari ku ruhande rwa APR, afana APR cyane, arayivugira ahangaha muri bano bake baribo AP, Polisi ndetse na Rayon, araza akabakompeta akavugira APR. Ntidutinde rero, reka tugaruke kuri uyu munyakomediya wacu twakunze cyane n'ubwo tugikunda, ari we Nyagiso. Turi gutekereza ati se Nyagiso agiye kujya kuri ruhande? Naciye hirya nagiye kuzenguruka ngo mvuga ati ngo Nyagiso ngo byaba bibabaje uri umujene cyangwa umusista utegereje kurangiza amashuri ngo uzahita ubona akazi. Oya, uribeshya pe. Uwanyigishije rero nawe yakwigisha. Icyo bigusaba nta kindi, ni uguhamagara kuri iyo nimero uri kureba ngaho kuri ekara yawe, ubundi tukaguha location. Iki n'ibiki, Nyagiso yaje ku ruhande rwa Polisi. Ubu ngubu Nyagiso ari kumwe nande? Na Patino, baje gukompeta APR ndetse naki na Rayon Sport. Dore ngiyo video rero, Nyagiso yivugira ubwe ko aje ku ruhande rw'iki, rwa APR, aje ku ruhande rwa Polisi, bikababaza APR ndetse na Rayon cyane kuko bari kumwe. Ngiyo video. Ndakunda cyane rero, nta mungwanya dukunda je kugenda uko subscribe. Ciao ciao. Samara Nyakiso ndi hano, Kempo na Olomide ngo badufitiye ibintu bishya, ariko ngo badufitiye ibintu bishya. Biteye ubwoba, biteye ubwoba. Cano niyi, cano niyi, amazina ya cano bana? Cano ni Kembo na Olomide. Na Olomide hakaba habarizwaho ibiki rero? Mana Eh, we. njye njya mbabona muhanganye gutya. Hariya rero abantu ngo ni Rayon amashyaka. Sport, hano ngo ni APR. Doko shitani cyangwa Uramenye njya ndabivanga. Usayiwe ku karere, usaba imbabazi Abanyarwanda. Nshatse nasaba imbabazi mukambwira ahubwo ibyanyabyo. Mva ngo Kembo w'umureyo. Tembo w'umureyo. Nanga umukeba kubi nubwo duhuriye kuri cano, mana nyagasani. So rero mudukorere subscribe kuri Kembo na Oromide YouTube channel, muzajya mubona ibiganiro byiza kabisa. Nanjye ngomba kuba mbarizwa aho ngaho. Wabona utarayikanda. Narayikanda, nuko ariyo bari gukora. Telefone nego na notification nayikora. Nayikora kabisa. Naribye. Ubwo twizere ko mwabyumvishije, Mungu wacu. Byemejwe. Asante sana. Ariko se ufaniye muri zo zo? Jewe si jewe, uhita uca impaka. Nawe uvuge ngo ufaniye itsinda. Nawe uvuge ngo Abanyarwanda. Oya, reka turebe. Yefa na polisi magana.